bavandimwe icyigisho cy'umugoroba kiravuga ngo muburo kuri wowe uhabiye mu kivunge cyangwa se umuntu uri just in the crowd cyangwa se mu kivunge cy'abantu benshi. Turaza gusoma ibyanditswe byera mu gitabo cya Luka muri ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cyaho cya 19 murongo wa mbere kugeza ku wa 10. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cyaho cya 19 murongo wa mbere kugeza ku wa 10. Reka nsome. Yesu agera i Yeriko arahanyura, nuko hariho umuntu witwaga Zakayo. Yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere, yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ahageze arararama aramubwira ati, Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Murongo wa gatandatu. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati, dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane. Murongo wa 9, turi muri Luka 19, tugeze ku murongo wa 9 dusoma abakinjira. Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe ari umwana wa Aburahamu. Kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Bene Data, wowe ukurikiye icyigisho cy'uyu mugoroba, ndagira ngo umenye yuko mbere na mbere ari icyawe bwite, ntabwo ari icy'undi muntu utari hano. Ese ujya wibaza intego yo kubaho kwawe muri iyi si? Kubaho ukurikiza imigenzo y'isi nk'uko wayisanze hanyuma ugapfa nk'abandi ntabwo ari yo ntego y'ubuzima, muvandimwe. Dore uri akana bagutangije wenda amashuri y'incuke, urakura ujya muri primeri, wiga segonderi na kaminuza, yemwe uranasoza. Wenda harimo n'abamaze gutera imbere, murashyingirwa, n'abamaze kubyara abana, n'abamaze gukora amafaranga. Wenda ugeze n'aho usigaye waratangiye kurwara indwara wenda za zindi z'ubusaza bitewe n'uko imyaka yawe igenda izamuka. Ariko nakubwira ngo twumve iki kibwirizwa nimugoroba, ube wibaza ikibazo kivuga ngo mbese kubaho bimaze iki? Ese bikumara iki kugera ku byo ugokera muri iyi si byose rwose, hanyuma nyine ugapfa? Niyo ntego y'ubuzima. Wenda uravuga uti, nabayeho nabi, sinize kuko ntabonye undihira, none dore nsaziye wenda mu bukene. Uti dore wenda narize ariko nabuze amafaranga. Undi ati, ko nayagezeho nkaba ntanyuzwe. Mbese uko imyaka yawe yongera niko urushaho gukurikira iby'abandi bakurikira, ukifuza kugera ku by'abandi bagezeho, ukifuza gusirimuka nk'uko abandi benshi kivunge kigukikije kibirarikiye. Mbese inyota ufite ni ibibora gusa, kandi byagutwaye intekerezo ku buryo hari n'igihe utagoheka.
wumva aya magambo tugiye kuganira uyu mwanya, mukuri ndasaba Imana ngo iguhinde inyota yo kwifuza kumenya a kureba Kristo, yo kwifuza kumenya Imana, yo kwifuza uhazwa n'Imana na Kristo kugira ngo akuruhure. Rwose twiga iki kibwirizwa tucyumva, rwose usanga umwami Yesu akuruhure. Ndagira ngo tugaruke muri kino kigisho rero, muri kino mukino cyanditswe cyo muri Luka ibice 19 turi guhera ku murongo wa mbere kwiza kuwa 10. Abakinjira murabona yuko Zakayo yumvise ko Yesu ari bunyure aho hantu, nubwo rwose yari umuntu mugufiya, kubera inyota yari afite yo gushaka kumenya Yesu ngo yurira igiti. Aratekereza abo ni byiza nuko yakurira igiti kugira ngo abashe kumureba. Ariko ikintu gitangaje turi buze kugenda tureba, murabona ko Yesu ubwe ngo yamubonye ari mu giti akamubwira ngo Zakayo, Zakayo manuka, uyu munsi ndarari wawe. Ngo nuko akamanuka Yesu akajya kurara iwe. Ngo nubwo Zakayo yari umunyabyaha ukabije cyane, ku buryo ngo harimo n'abandi bari muri icyo kivunge benshi bibwiraga yuko banyeze Yesu, bamubwira ngo dorere ngo ari kurarana, ngo ari kujya ku munyabyaha, ngo ari kujya kureba munyabyaha. Ndagira ngo rero tuze kureba ingingo muri kino kibwirizwa dukurikira bino byanditswe. Ingingo ya mbere turi burebe, turareba ngo Zakayo yari muntu ki. Cya mbere turaza kubona ko yari umuntu wari impabe, cyangwa se he was lost, yari umunyabyaha uhabye rwose, uri kure inzira y'ukuri, uri kure y'ukuri kwa Kristo. Ikindi cya kabiri turi burebe nuko Yesu yamutoranyije mu magana menshi y'abandi banyabyaha cyangwa se y'uruvunge rwari ruhari. Icya gatatu turi burebe nuko uyu Zakayo yakiriye Yesu anezerewe avuye mu ruvunge rwa benshi. Icya kane turi burebe nuko turi bubone ko Zakayo amaze rwose gusanga umwami ngo yagize umunezero, yagize impinduka nasubirwaho mu buzima bwiwe. Twibaza ngo yewe muntu rwose waba uhabiye mu kivunge nk'uko Zakayo yari ameze, uyu munsi nawe niwumva ubutumwa bwiza usange Kristo unezerewe. Reka turebe ingingo ya mbere, Zakayo yari impabe cyangwa se he was lost. Zakayo nubwo yari afite akazi, navuga ko kari keza, mu byanditswe byera twasomye tukabonye ko ngo yari umukoresha w'ikoro mukuru. Muri Bibiliya y'Icyongereza bavuga ngo he was a head, chief head collector, cyangwa se yari umukuru w'abasoresha. Navuga tujyanyije kujyanya umwanya we nko mu Rwanda, wenda yari akuriye nka Rwanda Revenue Authority, ngo yari umukuru. He was a chief tax collector. Si ibyo gusa, tubona yuko ngo mu by'isi ngo yari umutunzi cyane, ngo yari umutunzi biri ira describing ku murongo wa kabiri, ngo kandi Zakayo yari umutunzi. Ntabwo rwose yari agize icyo akena cyo muri iyi si. Kera twajyaga twumva abantu bavuga ngo abantu ngo basenga ngo bashake Imana ngo babare abatindi, babuze nyine ikindi bakora. Ariko uyu Zakayo yari afite ubutunzi, yari afite akazi keza mu gihe kiwe rwose, yari umukuru yari umukoresha w'ikoro mukuru. Ikindi kintu tubona nuko tubona ngo Zakayo ngo yari afite inyota yo kureba, yo kumenya uko Yesu asa. Yari yarumvise Yesu avugwa mu gihe cye, yumvaga abamuvuga wenda bakavuga ko akuri bitangaza, bakavuga ko akize indwara, bakavuga ko afite amagambo akomeye, ngo ari afite imyaka 12 muri bukayigishiriza mu sinagogi, abantu bagatangarira ngo ubwenge bwe. Zakayo yari yarumvise inkuru ze wenda avugwa ngo nuko we mu mutima wiwe ngo yifuza kumenya uko Yesu asa. Hanyuma arabigerageza mu mbaraga ze zose ngo ariko ntiyabibasha, ndetse agerageza no kujya aho ikivunge cy'abantu benshi
cyari kiri nkuko nabandi benshi bari bari mu kivunge ariko ngo yari afite ikibazo karemano cyuko yari mugufi cyane atabasha kureba Yesu akoresha efforts ze zose akoresha imbaraga ze zose ariko biranga ku murongo wa kane tubona ko umutima utagumye atakomeje kwihesha amahoro ataramenya uko Yesu asa ntiyigeze agira ikiruhuko ngo ahubwo ngo yari yirukanse cyane ngo ajye imbere ye yurira umuvumu wo kugira ngo amenye amurebe kuko ngo yari yumvise ko agiye kunyuraho. He knew that Jesus was passing by. Mwami akomeze kubitwereka. Wenda wowe uri hano wasanga hari ibindi bintu byinshi urarikiye, harimo abari hano bararikiye ubutunzi bwo mu isi ukaba ufite inyota yago handi utanasinzira, hari abararikiye kugira ubwiza bwo ku mubiri ku buryo ubushakisha uhinduranya saro n'iyindi kugira ngo basurebe ko hari icyo wakwiyongeraho, hari inyota abantu bagifite inyota z'ibintu byinshi. Muri imwe yaravuze ngo najyaga njya kwiriba ry'isi ngo ariko sinshira inyota. Muri isi abantu babaho bafite inyota nyinshi idashira. Zakayo we iki bintu iki byo mu isi rwose ngo yari umutunzi ariko ngo yari afite inyota yo kumenya uko Yesu asa akiruka akabishakisha akamushakisha. Nanimo ngaruka kuri twebwe turi ahangaha, wenda abantu benshi tubaho turarikiye ibirori bikomeye ngo umuntu azakore ibirori bikomeye by'akataraboneka bitumira imbaga. Mbega imbogamizi ni nyinshi zituma umuntu yagira ibyo ararikira. Niko Zakayo ngo yari yararikiye, yari afite inyota yo kumenya uko Yesu asa. Murebe ku murongo wa cumi nubwo tubugende tugaruka w'iki gice Luka 19 haravuga ngo kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimi. Tubona ko intego ya Yesu yo kuza kwari ugushaka inzimire, kwari ugushaka umuntu umeze nka Zakayo wifuzaga kumenya uko Yesu asa, inzimire ishaka ishakisha ifite inyota. Mwanditsi wa Yesa muri Yesaya aho niho muri Yesaya navuga ngo yemwe abafite inyota ngo nimuze mugure ngo ari nta kiguzi mutanze. Zakayo yari afite inyota kandi iki nicyo cyari cyarazanye Yesu. Zakayo nababwiye ntiyari afite ibintu byo kumubira akeneye, ariko kandi yari afite ubukene bundi bw'uko yari impabe. He was lost. Zakayo yari agoswe n'ikivunge cy'abantu benshi, ariko iki kivunge ntabwo cyamuhaga comfort, ntabwo yabonaga umutekano kuba rwose ari muri icyo kivunge, ahubwo we yahisemo kwiruka ngo ajyukwe, kwiruka ngo yitarure ave muri iki kivunge arebe uburyo yareba Yesu. Bibiliya y'Icyongereza hari ivuga ngo he was in the place. Wera ari ngo mu bantu bameze nk'uruvunga nzoka, yari ari mu bantu benshi cyane, the place. Ariko nubwo ari mu kivunge cy'abantu benshi yari impabe, yari impabe, ntiyarazi umwami Yesu, ntiyarazi Yesu kwasa, ntiyaratarumva ijwi rya Yesu rimuhamagara, yaratarumva Kristo amubwira ngo ndarari wawe, yaratarumva iri jwi ryururutsa umutima we, yari afite inyota yo kumushaka. Ese muvandimwe w'umurikiye ko Zakayo yari impabe yatakaye kure y'umwami ariko akagira inyota yo gushaka umwami. Wowe niki kikuraje inyota ishinga? Inyota yawe ni iki? Ni y'amadorari? Ni ya visa? Niyo gukomera, niyo kubaka izina, niyo kurengera umuryango? Unyotewe iki? Niki gituma urara udasinziriye inshuti yanjye? Niki gituma wumva utaguwe neza, wumva ibintu byose byakubihiye kubera yuko hari ibyo mwisi unyotewe utageraho? Ariko dukomeze twitegereze kuri Zakayo ngo Zakayo we ngo rwose ngo yifuzaga
ngo kureba uko umwami Yesu asa. Muvandimwe, ni ibirori nyotewe wowe. Icyo ni ikimenyetso cy'uko uzimiriye mu ruvunge. Uru ruvunge reka nkubwire muvandimwe, rushobora kuba uruvunge rw'idini, uyobeye mu idini, uri umunyedini. Ushobora kuba rwose uyobeye mu kivunge cy'abigisha, uri umwigisha. Ushobora kuba uyobeye mu kivunge rwose ndetse n'icy'abizera ubutumwa bwiza, ushobora kuba ukirimo ukamera nk'aho nawe uri mwene data, ukavuga imvugo zabo, ukavuga imvugo za Bibiliya, ukabuzi rwose gutondekanya amagambo y'ubutumwa bwiza nk'uko ari ndetse mu byanditswe. Ariko n'ubundi uri impabe, utifuza, udafite inyota yo kumenya Kristo. Niki gitumye uri gukora ibyo uri gukora? Niki kikuraje ishinga? Mwanditsi umwe we yabivuze muri Mariko igice cya 8 umurongo wa 36, ngira ngo n'amagambo y'umwami avuga ngo byakumarira iki gutunga iby'isi byose? Ngo byose byakumarira iki kubitunga? Ibyo uharanira ngo ntiwakubugingo bwawe, byakumarira iki? Byakumarira iki kwinezeza mu irari ry'isi? Byakumarira iki kubona wenda abagore bose ushaka? Byakumarira iki muvandimwe? Byakumarira iki kwiga PhD zose ukikubitaho n'izindi? Byakumarira iki gutunga imodoka nziza? Wenda uri kuvuga ngo ndimo ndavuga abafite ibyiza. Byakumarira iki kuba uri umutindi nyakujya muri iyi si, udafite n'ibyo kurya, akazi warakabuze, ufite ubukene bwinshi, warangiza hejuru y'uwo mubabaro wo gukena ukaba uri mu barimbuka, utazi uyu mwana, utari gusoma uyu mwana, ukaba utazi ibya Kristo wabambwe, ukaba utazi ubutumwa bwiza, ukaba utabwizera, utarizera uyu umwe gusa Kristo wenyine wabambwe? Byakumarira iki? Byakumarira iki muvandimwe? Bimaze iki? Mwami akomeze kubitwereka. Byakumarira iki kuba rwose uri mu kivunge, ariko wowe ubwawe utaragira a desire, icyifuzo, utarumva ubuze imbaraga, utarumva wemezwa ko uri umunyabyaha rwimbi, utarumva wemezwa ko uri umutindi nyakujya wo kubabarirwa, utarumva wowe ndavuga wowe ku giti cyawe bwite. Ntabwo ndi kuvuga ibintu byo muri koperative, ntabwo ndi kuvuga ibintu byo mu kivunge, byo muri group, oya. Ntabwo ndi kuvuga a family corporation, oya. Ndavuga umuntu ku giti cye. Byakumarira iki kuba uri muri iyi si uharanira ibindi byose, ubwawe utarumva ukeneye umukiza? Byakumarira iki? Mwana w'Imana, icyatumye aza ngo ni ugushaka icyari cyazimiye. Yesu yohereza intumwa ze muri Matayo igice cya 10 umurongo wa 6, we yazohereje gushaka intama zazimiye. Mbese urazimiye? Nurebe kuri Kristo kuri uyu mugoroba. Matayo igice cya 10 umurongo wa 6, ngo ahubwo mujye mu ntama zazimiye z'umuryango wa Israeli. Inzimire Yesu yohereza business, yoherejemo intumwa ze abigisha ubutumwa bwiza, ngo kwari ukujya mu ntama zazimiye za Israeli, zo mu gihugu cya Israeli. Muri Luka igice cya 15 umurongo waho wa 4, hano muri Luka igice cya 15 umurongo wa 4, ndagira ngo mpasome, aravuga ngo ninde muri mwe waba ufite intama 100 akazimiza imwe muri zo natwe izindi 99 mu gasozi akajya gushaka yazimiye kugeza aho ari buyibonere? Cyatumye Yesu aza no gushaka inzimire, no gushaka intama ze zazimiye. Yesu ari muri business, Yesu ari muri aka kazi, umwuka wera arahari kugira ngo yemeze abanyabyaha ko ari abanyabyaha.
ngo yaje gushaka inzimire. Uyu Zakayo yari inzimire, he was lost. Ariko mwitegereze neza iyi nzimire, ngo yifuzaga kumenya uko Yesu asa. Ndagira ngo rwose mutandukanye izi nzimire. Hari abantu bazimiye burundu, aba ntabwo bafite inyota namba, aba ntabwo bafite imitima ishaka. Amagambo y'umwami aravuga ngo nimunshakana umwete muzambona. Ariko hari intama zizimiye, hari inzimire zishaka kumenya uko umwami Yesu asa, zishaka gusobanukirwa iby'umwami, zishaka, zifite longing desire. Zakayo yari iyi nzimire yifuza kumenya uko umwami Yesu asa. Wowe wenda urahuze, muvandimwe, ndagira ngo rwose niwumva aya magambo y'umwami ukanguke, umwami agutere gukunda no kumushaka, umwami aguhe iyi nyota idashira, umwami aguhe inyota iri butuma udasinzira utarifuza kumenya uko asa. Bavandimwe, Pawulo ari amagambo yavuze avuga kubarimbuka, avuga kuby'ubu butumwa bwiza, ubutumwa bwiza bw'abera bahawe, ubutumwa bwiza bw'umukiro, ngo nimba buhishwe, ngo nimba buhishwe, hari abantu buhishwe ngo nabarimbuka, nimba hari abo buhishwe ngo nabarimbuka. Mu gice cya kane murongo waho wa gatatu mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye abera b'i Korinto, igice cya kane murongo wa gatatu aravuga ngo ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe, mu cyongereza yavuze ngo buri hidden, ngo butwikiririwe abarimbuka aribo batizera, ab'Imana y'iki gihe yahumiye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza bwa Kristo ariwe shusho y'Imana utabatambikira, ngo abarimbuka bari mu mwijima batagize ikindi kintu bitayeho, ngo niba ubutumwa bwiza buhishwe. Ariko amagambo mbabwira kuri uyu mugoroba ni ukugira ngo rwose nimba uri inzimire isinziriye, niwumva umwuka akomanga ku mutima wawe, ukanguke rwose wite ku by'ubutumwa bwiza, wikuba muri aba ngabo butwikiriwe. Hari abari mu kivunge benshi, ubutumwa bwiza babwumva kenshi ariko n'ubundi imitima yabo itwikiriye bitewe no kwinangira kw'imitima yabo, bitewe no kwima amatwi ukuri ngo bumve bakire. Ndagusabira kuri uyu mugoroba ngo wite ku by'umwana. Ibuka umugore witwa Lidiya, Lidiya mu gice cya 17 cy'ibyakozwe n'intumwa, ngo yumvise Pawulo abwiriza iby'ubutumwa bwiza, ngo nuko umwami Yesu amufungura umutima ngo yita ku byigisho. Zakayo yari impabe rwose, yari impabe, ariko agira kwita, agira gukunda, agira gushaka kumva iby'ubutumwa bwiza. Umwami akangure umunyabyaha uwo ari we wese kuri uyu mugoroba. Nubwo yari impabe rwose, Zakayo yumvise atanyuzwe n'ibyo yari agezweho, yumvise iby'ubutunzi yari afite atanyuzwe nabyo, yumvise atanyuzwe n'umunezero w'iyi si, yumvise atanyuzwe no gutunga amafaranga menshi, yumvise ibingibi bitamunyuze. Ese wenda uyu mugoroba nawe urumva utanyuzwe, reka nkubwire, ntabwo washira inyota yo muri iyi si. Ibyo wakwiruka byose, hari akantu bajya bashyiraho kaka illustration k'umuntu wirukanka ku idorari arashaka kurifata, akajya agenda uko ashaka kurifata agahora nyine distance ari ya yindi maratari ya yindi ashaka gufata ayo mafaranga, ariko n'ubundi ntabigereho. Ni data umwe wa kera witwa Isaac Newton yaririmbye indirimbo aravuga ngo Amazing Grace, ngo ubuntu bw'Imana butangaje. Avuga ngo I was a wretched sinner, ngo nari umunyabyaha rwimbi umutindi nyakujya, ngo nari impabe, ngo ariko noneho ngo Kristo yarantaruye, ngo nari impumyi, ngo none ndabona. Zakayo nuko yari ameze, yari impumyi rwose, ndetse n'imirimo ye ntabwo yabashaga kumukiza. Nimurebe hari ngo by nature ku bwa karemano ngo yari mugufi rwose, ntacyo yari kubigeraho. Byanditswe byera biratubwira ngo twese twakoze ibyaha ngo ntitwashyikira ubwiza bw'Imana, mu cyongereza avuga ngo we came short of the glory of God. Zakayo mu kugerageza kwe,
mu kugerageza kwe kugira ngo yigize ikivunje. Murimbyi yaravuze ngo ibyo twakora byose ngo numwete wacu wose ngo nagahinda gasaza ngo ntabwo byashobora kudukuraho ibya ntako atari yagerageje yagerageje rwose ariko never the rest he was lost kandi ntabwo yarashoboye kwikiza ubugufi bwe nacyo yajyaga kubwongeraho ngo abashe kureba Yesu ntiyari afite imbaraga zo gukuraho ikivunje cyose cyari kimukingirije ngo abashe kureba Yesu ntabwo rwose yari kubasha kuboneza ingeso ze ngo yikize ubwiwe oya rwose ariko yari afite longing desire wera afite uyu mwete aterwa n'Imana uyu mwete rwose akururwa n'Imana uyu mwete ahabwa n'Imana yarawufite nubwo rwose ari Imana iwutanga ariko Zakayo niwe wari ufite uyu mwete niwe wakomeje niwe wuri igiti niwe wakomeje kwitegereza yuri igiti kugira ngo abashe kureba uyu mwami Yesu ndagira ngo tujye ku ngingo ya kabiri kuri Zakayo nubwo yari ari mu kivunje ingingo ya kabiri iravuga ngo ari ku mwami Yesu ngo yamuroboye mu kivunje cy'abantu benshi yifuzaga kubona Yesu ariko ngo Yesu ubwe niwe wamutaruye wamufashe reka nsome amagambo yo mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana gice cyaho cya gatandatu ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ku gice cyaho cya gatandatu bavandimwe ku murongo wa 40 kuko icyo data ashaka ari iki ni ukugira ngo umuntu wese witegereza umwana akamwizeye ahabwe ubugingo buhoraho nange nzamuzure ku munsi w'imperuka. Zakayo yifuzaga kwitegereza kureba umwana w'Imana. Zakayo hari ikindi yashakaga, yashakaga ibidashira, yashakaga ubugingo, yifuzaga kumwitegereza akamureba. Yohana yaravuze ngo ni ukugira ngo icyo umwana w'Imana ikimana ishaka ubushake bw'Imana ngo nubu ngo ni ukugira ngo umuntu wese witegereza umwana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho. Uku niko gushaka kw'Imana, iki nicyo Imana ishaka, iki nicyo Imana igushakaho muvandimwe, ni ukwitegereza umwana w'Imana. Nuko umuremurimbyi umwe yaravuze ngo nitegereje umusaraba uwo Yesu yadupfiriyeho ngo mubonye ndamutakambira ngo ambabarire. Ni ukumwitegereza, ni ukumureba kugira ngo ubashe gukira. Ndakubaza muvandimwe, ese waba waritegereje uyu mwana w'Imana? Ntabwo wabasha ibintu, ntabwo umuntu wabyibashisha, nta wabyishoboza, kuko Yesu atakureheje. Kandi uburyo Yesu akureshya, akureshya mu bibwirizwa, akureshya mu kumva aya magambo, akureshya mu kukwereka ko uri umunyabyaha, akureshya mu kukwereka ko uri umutindi, akureshya mu kukwereka ko utabyishoboza, akagukurura akakuzana. Mwumve hano muri kino gitabo muri Yohani 6:64 uko ibyanditswe bivuga ngo ariko hariho bamwe muri mwe batizera, kuko uhereye mbere na mbere Yesu yari azi abatizera abari bo n'uzamugambanira uwo ari we. 65 nuko aravuga ati nicyo cyatumye mbabwira yuko hatari ubasha kuza aho ndi keretse abihawe na Data. Muri bira y'icyongereza kuno murongo wa 65 haravuga ngo keretse ngo except he is drawn by the Father, ngo keretse arehejwe akuruwe na Data. Muvandimwe wumva aya magambo, wumva aya magambo, umwami akurura umutima wawe abariwe akureshya, amene ubwigomeke, amene ubwikakaze bwo mu mutima wawe n'ubwiyemezi, umere nka Zakayo
Zakayo we ngo yararebye abona nubwo afite ibyo bintu byose ngo ntanyuzwe nacyo. Ngo ntanyuzwe nabyo. Hari indirimbo tujya turimo ngo isi ndayiharutswe. Ngo misemo Kristo wenyine. Ngo mpaza umunezero wayo uzashirana nayo. Rwose ntago ibyo muri isi byakunyura. Uyu yarari mu kivunge akururwa na Kristo, abihabwa na Kristo, agira inyota. Nimba ari isengesho rwose umuntu yasenga ni ukugira ngo Imana imuhe inyota yo kuyishaka. Kuko icyazanye Kristo ni ugukiza icyari cyazimiye. Zakayo yafashwe n'umwami, niwe wamufashe aramukomeza, niwe wamufashe amuroboramo. Ntabwo wakwikiza muvandimwe keretse umwami yakurobora mu kivunge cya benshi. Hano muri Luka igice cya 14 umurongo wa 23 Yesu abwira abigishwa yabwiye ngo bagende mu birorero hose, ngo bagende ahantu hose. 14:23 muri Luka ngo shebuja abwira umugaragu ati sohoka ugende mu nzira nyabagendwa no mu mihora ubahate kwinjira kugira ngo urugo rwanjye rwuzure. Mwami ahamagara abanyazaha, ahamagara abari mu birorero, ahamagara abari ahantu hose, abahamagarisha mu bibwirizwa, bibwiriza birimo biraguhata kugira ngo benshi binjire, kugira ngo impabe nyinshi zize kuri Kristo. Wenda wakwibaza uti ese ubu yifuzaga kureba Yesu amureba aho iki? Ni iki yifuzaga kumureba? Yesu aba ngo amubona mu nzozi mu iyerekwa kure cyane ngo imyaka 700 ataraza. Yesu amwishe cya 53 ngo yabonye ngo atari kwifuzwa n'abantu, ngo yabonaga ngo nta shusho, ariko ngo Zakayo we ngo yifuzaga kumureba. Reka mbabwire, Yesu ni Imana yambaye umubiri, ntiyigeze akora icyaha namba, yikoreye ibyaha byawe byose mu mubiri we kugira ngo wowe impabe utsindishirizwe. Nyamara wenda uri kumva ibyo ari ibintu bitarenze, uri kumva ibyo ari ibintu usanguze byoroshye, ntabwo uragira iyi longing desire nk'uko Zakayo yari ameze. Ndakwinginga kubw'ubuntu bw'Imana ngo rwose wumve wifuje, wumve nta kindi kintu unyotewe muri iyi si, wumve unyotewe Kristo kumurutisha ifeza n'izahabu, kumurutisha inshuti zo muri iyi si zijya zishira, ubwami burashira, ariko Kristo azahoraho iteka ryose. Umwami aguhe iyi longing desire. Mu butumwa bwiza mu rwandiko Pawulo yandikiye Abikorinto rwa 2:5, Pawulo aravuga ngo turi abambasaderi ba Kristo, ngo umwami ngo arabingingira muri twe ngo mwungwe nawe. Reconciliation, bavandimwe, ikintu gikomeye wabona muri iyi si kurenza ibindi byose wabonera mu kivunge ni ukwiyunga n'Imana, ni ukumenya iby'umuhuza umwe w'Imana n'abantu ko ari Kristo Yesu. Nicyo kintu gikomeye, niyo mpano ikomeye, niryo terambere rikomeye kurenza irindi, niyo mashuri akomeye, nibwo buhanga bukomeye, nibwo bwenge bukomeye kurenza ubundi bwose wageraho kuri uyu mugoroba. Ndagukangura rwose ngo uve mu kivunge wizere Kristo umurebeho kuri uyu mugoroba. We kwishinga iby'abanyamadini bashyiraho, we kwishinga ibyo wavukiyemo ngo ngo nabatirwe wenda ndagahinja ngo urumva ha? Witegereze Kristo, umwami aguhe this longing desire nkuko yari yarayihaye Zakayo. Ku murongo wa 6 ndagira ngo tubindi ingingo ya 3 ngo Zakayo ubwo Yesu yamurebaga, ubwo yarebaga Kristo ngo yamwakiriye anezerewe. Murebe ku murongo wa 6 muri kino gice turi kwiga, murongo wa igice cya 19 murongo wa 6 ngo yururuka vuba
ku murongo wa gatanu ngo Yesu ahagaze araramara amubwira ati Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi mwiriye kurari wawe ngo akimara kumva ibyo jwi ngo yururuka vuba ngamwakira anezerewe muvandimwe wigeze wumva ijwi rya Kristo riguhamagara aguhamagara rwose akubwira ngo mva munyabyahawe ntabwo wabasha kwikiza ntabwo wabasha rwose ntabwo wabasha kungeraho akaguhamagara aguhamagarisha ubutumwa bwiza umva ko Yesu ahamagara abantu abahamagara mu butumwa bwiza buvuga ngo ubutumwa bwiza buvuga ngo ingingo ya gatatu nuko yakiriye umwami anezerewe Yesu ahamagara umunyabyaha mu butumwa bwiza amumenyesha ko uri umunyabyaha umva ingingo ya mbere akugira ngo uri umunyabyaha rwimbi kandi ntabwo wabasha kwikiza nyabyo yabwiye Zakayo Zakayo rwose amwereka yuko atabasha kwikiza ndetse ukongera kuvuga ngo naho wagerageza gutunganya ingeso zawe muribuka muri Yesaya 64 murongo wa 4 n'uwa 5 aravuga ngo twese twarayobye ngo twese twabaye ntatane ngo ndetse ngo nibyo twagerageje gutunganya gukora ngo nubushwambagara bufite ibizinga imbere y'Imana yera Zakayo ibingibi yarabyumvise ahamagarwa n'ijwi abwirwa ko ntacyo ashoboye abwirwa ko inzira arimo arashaka uburyo arimo arashaka kugera ku mwami atari yo nzira ahubwo agomba kwitaba irijwi ry'umukiza imubwira ko atabasha rwose kwifasha ntacyo yabasha kwishoborera wenda uri hano waragerageje warabatizwa uri akana gatoya urakomeza urahazwa uvuga indimi urabyina urahimbaza utanga amaturo ujya ku misozi urashakisha Imana uwibwira ko uri kuyishaka ariko ndajya nkubwire kuri uyu mugoroba ngo niwumve ijwi ry'umukiza rwose wururuke uve mu kwikirisha imirimo uve mu kwishakira ubutungane buboze ahubwo wumve ijwi ry'umukiza Zakayo ibyo yarabimenye ijwi ry'umukiza rihamagara rikumenyesha yuko rwose ntacyo wabasha kwikiza ntacyo wabasha kwigeza ijwi ry'umukiza rihamagara rongera rikakubwira ngo Kristo jyewe Kristo Imana muntu yambaye umubiri yikorera ibyaha byawe byose arabihanirwa rikakubwira ngo mwiringire ngo mbese niwamurebaho iryo jwi ntiwaryumva niwakumva guhamagara ngo nuko itegereze umwana w'Imana mwitegereze gusa ngo nkuko Mose yamanitse inzoka ku giti ngo kugira ngo abayirebyeho bakire ngo niko n'umwana w'umuntu ngo yari akwiriye kumanikwa ngo kugira ngo umwirebaho umwitegereza Zakayo yifuzaga kumenya uko Yesu asa yifuzaga kumwitegereza yifuzaga kumureba ngo kugira ngo umwitegereza umurebaho akire areke kwirebaho areke kugerageza ibye ahubwo arebe ibyo Kristo yakoze abyizere amanitse amaboko avuga ati nukuri yanyishyuriye ya myenda yanjye yose muri Yohana igice cyawe cya gatatu umurongo wa 17 n'uwa 18 ngo kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe 18 umwizera ntacirwaho iteka utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege Zakayo ngo yaramwitegereje ngo ndetse ngo amwakira anezerewe Kristo yaramuhamagaye aramubwira ngo Zakayo Zakayo ururuka Zakayo Zakayo manuka uyu munsi mwiriye kurari wawe bavandimwe biratangaje kubona Imana yera yabasha kubana n'umunyabyaha nka Zakayo Kristo abwira iyi mpabe Zakayo impabe itarizi nzira y'ukuri Kristo akayibwira ngo uyu munsi ndarara iwawe nimba hari ijwi ryiza umuntu yakumva nimba hari ijwi riruta yandi majwi yose nukubwirwa ngo munyabyaha uyu munsi ndagukiza nukubwirwa ngo ibyaha byawe urabibabariwe
reka mbabwire amagambo yaruhuye mu Kristo ageze ku musaraba ngo yarabwiwe ngo ibyaha byawe urabibabariwe nirijwi ry'umukiza rihamagara mu butumwa bwiza ikubwira uburyo wakira urubanza rw'ibyaha ikubwira uburyo wahinduka rwose utsindishirizwe imbere y'ubutabera bw'Imana irijwi ry'umukiza rikubwira uburyo wagirwa intungane mbese wararyumvise cyangwa uri mu kivunge gusa ntabwo urumva aya magambo y'umukiro ndaguhamagara kuri uyu mugoroba ngo uve mu kivunge wizere ubutumwa bwiza ngo nuko ngo Zakayo azayiruka vuba reka mbabwire ikigaragaza ko wumva ubutumwa bwiza wabwumvise ubwumvise araburisipondinga aritaba Kristo yaguhamagaye mu butumwa bwiza nawe uritaba kandi witaba mu ubwizera Zakayo yararisipondinze Zakayo yaritabye ngo vuba n'ingoga na bwangu ndajya ngubwire uri kuvuga ngo nanjye nabyumvise wenda nzabwizera nziyana nzaza kuri Kristo ngo reka mbanze nishimishe muri ibi byaha gatoya reka mbanze njye mu munezero wanjye gatoya muri buka Feliki Feliki ngo yari umuntu rwose wari umutegetsi ukomeye ngo yumva ubutumwa bwiza yabwiwe na Pawulo mu byakozwe n'igice cya 24 ngo arabwumva rwose ngo abwumvise aranabwemera yumva nibwo rwose yumva ibya Kristo yumva ibyuko rwose yagombaga gupfa agahambwa akazuka yumva ibyo bintu byose yumva ibyo kubaha Imana yumva iby'amateka n'iby'urubanza ariko umva ngo kuntu yarispondinze ngo yaravuze ngo Pawulo ngo ufite ubwenge bwinshi ibintu ngo nari ngo nendaga ngo kubyemera ngo I am almost persuaded ariko siko byagendekeye Zakayo uwo ngo akibyumva ngo yirutse vuba n'ingoga ntabwo yakomeje kuzarira wenda nawe ni kumeza uri mu kivunge by'ubutumwa bwiza byumaze kubyemera umaze kumva ari byo rwose uzi no kubitondekanya niyo babivuze ubuzunguzo umuntu ukavuga uti wow ibi ngibi nibyo ariko nubundi ntabwo waje kumukiza n'ingoga ntabwo uri kuza kumukiza ngo umubwire ngo nguhaye byose mwami uko bingana ngo mwami Yesu noneho untegeke ungenge ntabwo wiyeguriye umwami ngo umwegurire ibyawe byose ntabwo rwose wamujeho wihuta ngo umusange uracyazaririya nubwo wabyumvise reka mbabwire hari ahantu rwose warimbukira ushobora no kurimbukira mu materaniro y'abera wumva iby'ubutumwa bwiza by'ukuri kubera kutabyizeye witegereza umwana w'Imana suko umwitegereza gusa akamwizera ngo abone ubugingo buhoraho ese waramwiringiye waramwizeye wubashye ubutumwa bwiza abacibwaho iteka ngo nabatumvira ubutumwa bwiza nabumva iby'ubutumwa bwiza bakumva amagambo yabwo bakaryoherwa bakajya mu bineza neza gusa ariko nubundi ntibaze kuri Kristo Yesu yarabarondoye ngo murondora mu byanditswe ngo mukamenya ibya Kristo ngo ariko ntimuze kuri we ngo ntimuze kuri we ngo abahe ubugingo abwira abafarisayo bari bazi kubivuga babizi ngo ariko ngo ntibamusange Zakayo we ngo amusanga vuba si ibyo gusa mureba kandi kantu ngo kandi yagiye anezerewe abantu bajya bavuga ngo ubukristo ni ibintu bibi cyane ni ibintu ngo umuntu ngo abagiye mu mubabaro ariko reka mbabwire ubukristo ni umunezero utavugwa umunezero utameze nk'uwisi itanga umunezero wo gukurwaho kurimbuka kw'iteka ryose umunezero wo guhinduka umuntu utsindishirizwe imbere y'ubutabera bw'Imana umunezero beyond understanding umunezero urenze indi minezero yose ngo Zakayo ngo amwakira nezerewe iri jambo ngo joy ni nka ryari ni ngo mwishime iteka ngo ndongeye ndabivuze ngo mwishime iteka uyu ni umunezero hahandi niyo umuntu ari mu mibabaro y'isi uyu munezero uburi hejuru y'imibabaro y'isi uyu ni umunezero uri hejuru y'ubutunzi bw'isi nta munezero butanga ariko kwakira impano y'ubugingo buhoraho ni umunezero urenze uwundi munezero uyu ni umunezero urenze gusohokana n'inkumi ku mazi ni umunezero urenze gutunga amamodoka ni umunezero urenze gusoza mu makaminuza ni umunezero urenze indi minezero yose ibaho
kubona ubugingo buhoraho muri Kristo, ngo Zakayo ngo yaranezerewe ngo azavuba. Ndimo ndakubwira wowe ugenda biguru ntege utsete ibirenge uvuga ngo nzihane ejo, uvuga ngo nzaza kuri Kristo ejo, uvuga ngo nzarigira serious ejo, uvuga ngo uri umukirisitu ngo ariko ngo utagira ibintu intambara, ngo utabikomeza, ngo utabijyamo vuba vuba, ngo ubifitemo ubwitonzi. Umva ntabyo ngibyo. Ngo Zakayo we ngo acyumva ijwi ry'umukiza ngo yagiye vuba vuba quickly vuba vuba ngo kandi agenda anezerewe. Umwami ahe umunezero impabe rwose wenda zaba ziri muri twebwe zidafitiye umunezero utangwa na Kristo. Ndanabwira nawe wivuga rwose yuko ufite umukiza, ufite Kristo wahuye nawe, niki kiguhangayikishije? Ntufite umunezero, ufite iki? Niki kikubujije amahoro? Niki gituma udasinzira? Ntabwo uzi yuko iwacu ari mu ijuru? Ntabwo uzi yuko wakize urupfu rw'iteka? Niki gitumye? Ibyanditswe bavuga ngo yewe mukobwa w'Isiyoni, ngo turagara uririmbe, ngo turagara wishime, ngo kuko uwiteka yagukuyeho urubanza, kuko uwiteka yagukuyeho rwose kurimbuka kw'iteka. Yewe yewe, mwongere mwishime, abakijijwe mwishime. Ubu ufite umutwaro w'ibyaha, ndagira nkubwire ngo nta wundi munezero wabona uretse kubabarirwa ibyaha byawe, uretse kumenya inzira y'umukiza, uretse kumva ijwi riguhamagara ngo mwana wanjye ngwino. Zakayo yaranezerewe ngo nuko ngo amwakira anezerewe joyfully. Uyu ni umunezero nakwita inner joy. Ni umunezero uterwa n'uko umuntu yahanaguweho burundu urubanza rw'ibyaha. Ni umunezero uterwa n'uko umuntu afite irangiza rubanza. Irangiza rubanza, reka mbabwire bavandimwe. Hakaba nta cyaha kikubarwaho, murabyumva, mubyumve. Guhabwa gukiranuka kw'Imana mu Baroma igice cya gatatu umurongo wa 20 kumanuka 21. Haravuga ngo ariko noneho ngo hariho gukiranuka kw'Imana. Gukiranuka kw'Imana ngo itangira ubusa. Kubaho rwose ufite irirangiza rubanza, yuko imyenda yawe yishyuye. Umva iki tumenyesha ko imyenda yacu yishyuye, nuko Kristo yapfuye akazuka, ndetse ibyaha Imana yamubazeho byose uko bingana ntabwo izigera ibibara kuwo Kristo yatsindishirije. Uwo Kristo yatsindishirije ahagaze imbere y'intebe y'Imana atagawa, ari umuziranenge, ari uwera. Uyu ni wo munezero Zakayo yari afite ngo joyfully. Ndagira ngo mbatere umwete mwebwe mwakijijwe, murushaho kuyoboka umwami wabacunguye, murushaho guhuhibikanira inzira yiwe. Ndagira ngo ngutere umwete wowe mabe, wowe rwose uyobye uri kure cyane, ngo uyu munsi witegereze umwana w'Imana umwizere, urabona ubugingo buhoraho ngo akakanya. Ndimba pia tuyimbira avuga ngo uwaba umugome ngo akamwizera ngo yakizwa ako kanya akababarirwa. Ubu tukivuga iri ngiri, uwaba umugome uri ahangaha uruhijwe n'ibyaha akamurebaho akamwitegereza, yakira aka kanya nk'uko Zakayo ako kanya yamusanze anezerewe, yahawe ibyishimo anezerewe, yatangiye kugira umunezero. Kwa gushoberwa, kwa gushakisha, kwa kwirwanirira birahagarara. Uwaba umugome akamwizera, yakira aka kanya akababarirwa. Mwana w'Imana icyo yaje gukora ni ugukiza icyari kizimiye. Reka mbabwire indi ngingo ya kane. Ngingo ya kane bavandimwe, ku byabaye kuri Zakayo. Wenda wowe uri mu kivunge, ibi ntibirakubaho, mwama kumurikire. Ngingo ya kane ni uko Zakayo yabonye impinduka yuzuye mu buzima bwiwe, icyo nakwita that he experienced a complete change of direction in his life. Ubuzima bwe bwarahindutse. Muririmbyi wajya aririmba yatuye indirimbo ngo ubuzima bwanjye bwahindutse ukundi, ngo ubwo Yesu yanyinjiragamo, ngo ni ukuri yanyinjiyemo, ngo ndamushima, ngo ndamuhimbaza. Ubuzima bwanjye bwahindutse ukundi Yesu ubwo yageraga muri jyewe. Zakayo akimara guhura na Yesu ubuzima bwe bwarahindutse. Murebe ku murongo
wa munani nuwa chenda. Ngo maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene ngo kandi umuntu wese nambuye ndabimuri hakane. Ntabwo Yesu ari wamubwiye ibingibi. Zakayo kwitegereza Kristo yabonye yuko ari umunyabyaha, ndetse ntabwo yabonye ko ari umunyabyaha gusa, yabonye ko akeneye kwihana, yabonye ko akeneye guhindukira. Zakayo yibonye ko yari umwambuzi, yibonye yuko rwose yanyerezaga imisoro wenda akarenganya abakene, akarenganya imfubyi, akarenganya abantu. Ibyo ngibyo yarabibonye, areba uburyo Kristo agiye iwe, areba uburyo Kristo amubabariye, aravuga ati nanjye ndanduye ndi umunyabyaha, ikinkwiriye ni ukwihana ngahindukira. Reka mbabwire ijambo ngo kwihana, kwihana, repentance is the change of mind, ni uguhindukira rwose ukareka inzira warimo ukajya mu yindi nzira nshya y'ukuri y'umwami Yesu. Wenda uri mu kivunge uvuga ngo uzi iby'ubutumwa bwiza ngo ariko ntiwihanye, ngo warizeye ariko nturihana. Harimo n'abibeshya ngo barihanye ariko ntibarizera. Ibyo ngibyo ni ukwishuka gukomeye, ni ukuba impabe mu kivunge. Uwitegereje umwana w'Imana, uwizera niwe wihana, uwihana niwe wizera. Ntabwo ibi bintu byatandukanywa. Zakayo we yaritegereje arareba, arimenye, umwuka amwemeza ko ari umunyabyaha, umwuka amwemeza yuko ibyo yangije agomba kubiriha, agomba kwihana byuzuye. Zakayo ubuzima bwe burahinduka rwose. Ku murongo wa cyenda murebe ukuntu umwami Yesu yamubwiye, ngo umwami Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe ari umwana wa Aburahamu. Agakiza, salvation come to this house. Zakayo nuko yakijijwe, Kristo yaramuhinduye, ubuzima bwe buhindura icyerekezo, atangira rwose kuba umuntu mushya. Urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya gatanu umurongo wa 17 haravuga ngo nuko rero iyo umuntu ari muri Kristo Yesu, iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ngo abahindutse icyaremwe gishya. Mwumve neza, ngo dore ibya kera biba bishize, ngo dore byose biba bibaye bishya. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu, ikigaragaza uburyo rwose Zakayo yarobowe akavanwa mu kivunge, ibya kera bye byarashize. Hari umurongo uri drone, hari umurongo yaca, hari ikiraro kimutandukanya n'ibya kera. Ndagira ngo umubaze twenda kugana ku musozo ngo wowe uri hano muvandimwe, iyo urebye inyuma ukiri ubona waca umurongo. Ese hari umurongo wagutandukanya na kera ukiri umupfu none ubu wazutse? Urabireba ukabibona. Zakayo, it's very visible, ni ibintu bigaragara. Ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Ubutumwa bwiza ntabwo ari amagambo gusa, ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihindura umuntu, total transformation and change. Ubutumwa bwiza butuma umuntu azinukwa umunezero wo kuba umwambuzi, butuma umuntu azinukwa uburaya, butuma umuntu azinukwa. Iyo umunyabyaha yitegereza urukundo Kristo yamukunze, agakomeza yitegereza ubwiza bw'Imana, arushaho kubona ububore bwiwe, arushaho kubona uburyo ari umunuko, arushaho kubona uburyo ari intumbi, arushaho kumva rwose atifuza kuguma muri iyo state, arushaho kumva rwose aho ngaho ari atanezerewe, amera nka wa mwana w'ikirara, wa mwana w'ikirara
muri rukice cya 15 ngo nuko ngo yigarukaho ngo he came back to his senses ngo arareba abona ko bidakwiriye ko yakomeza gusangira n'ingurube. Iyo umuntu yamurikiwe n'ubutumwa bwiza ava mu kivunge cy'abagenda bahunga Imana, ava mu kivunge cy'abagenda bagomera Imana, ava muri icyo kivunge. Reka mbibabwire bavandimwe, ntabwo akivanwamo n'ubwoba, ahubwo akivanwamo n'urukundo no kwitegereza umwana w'Imana, akitegereza gukiranuka kw'Imana, akitegereza Kristo wamwishyuriye ibyaha bye byose, akarushaho kumukunda, akarushaho kumusanga, akagenda yirukanka ameze nka Mukristo igihe yari ahunze muri rimbukiro, mu isi y'irimbukiro, agana mu rurembo Siyoni, akagenda avuga ngo bugingo, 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 akemera agasiga byose. Reka nkubaze wowe uvuga ngo warizeye, wasize iki? Ese hari ibyo wasize? Nimba wireba ukavuga uti byose biracyameze kimwe, nyiri umupfu n'umvuga ko nzi iby'ubutumwa bwiza ngo ni amagambo, harimo n'abantu bavuga ngo ni amakuru gusa. Ntabwo Zakayo ubutumwa bwamugezeho byaje ari amakuru gusa, ahubwo zaje ari imbaraga z'Imana, zari imbaraga, ntabwo ari amakuru gusa. Muvandimwe, nimba warakiriye amakuru gusa, ari amakuru, ari ubumenyi wongeye ku bundi, ntabwo ubutumwa bwiza ari ubumenyi umuntu yongera ku bundi. Ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana. Ngo Zakayo amenya ko ari umunyabyaha, arahindukira. Kuhindukira, kwihana ni ukureka rwose, kwihana ni uguhinduka rwose, ni ukureka rwose imigirire igomera umwami, umutima wawe ukawerekeza ku bya Kristo n'ibyo Kristo ashaka. Umwami mushya wayobotse, abakijijwe bakurwa mu bwami bw'umwijima, bakurwa mu bwami bw'irimbukiro, ngo bakajyanwa mu bwami bw'umucyo. Inzira yabo ni ukwerekeza mu bwami bw'umucyo, basanga Kristo wahakijije, Kristo, kandi Kristo wenyine niwe bifuza kuyoboka iminsi yose, niwe bifuza gukurikira, bazinuka umunezero w'isi, bazinuka ibyabanezezaga imbere mbere rwose, bazinukwa barareka bagakurikira Kristo. Abera ba mbere basigaga byose, abera ba mbere basigaga yewe, harimo n'abasize abagore babo, abandi bagasiga abana babo, abandi bagasiga ubutunzi bwabo ngo kubw'ubutunzi butagira akagero babonye muri Kristo Yesu. Zakayo ariha buri muntu wese, Zakayo aramuriha ubutumwa bwiza, buzana impinduka rwose, ubutumwa bwiza burahindura. Ndaguhamagara kuri uyu mugoroba, nimba ubutumwa bwiza wumvise ari amagambo, ndaguhamagara kwizera umwami Yesu. Ubutumwa bwiza n'ubu ngubu ni uko Yesu rwose, mbisubiremo, yishyizeho ibyaha bya muntu akabihanirwa, akambara umubiri akabihanirwa, bwe yishyizeho ibyaha byacu mu mubiri wiwe, arapfa arazuka kugira ngo dutsindishirizwe. Nimba utaramwizera uyu mugoroba, ndaguhamagara kumwizera. Nawe kandi nimba uri magambo, ibi bintu wari warabyumvise ariko bigasigara ari amakuru gusa, atari imbaraga zihimbura ibyaha, atari imbaraga kirimbuzi zikuramo kamere y'umubi, zica ingeso z'ibyaha muri wowe, akaba atari bwo butumwa wumvise, ndakwinginga ku bw'ubuntu bw'Imana ngo uyu munsi rwose nawe witegereze umwana w'Imana, umwizere, urakira, ngo kandi amaraso y'umwana we abasha kweza umunyabyaha. Umurongo wa 10 ngo kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye, nicyo cyazanye Kristo. Rero ndakwinginga muvandimwe, nguve mu kivunge kuri uyu mugoroba. Reka nsabe. Mwami, turagushimiye ko waduhaye kumva iby'aya magambo. Ndinginga cyane kugira ngo abitabiriye hano bose, mwami, baho kukwitegereza bizere. Mwami, reka abakwizeye bahe gucyahwa,
ubahe mwami mitima yabo kukuberaho mitima yabo mwami uyihe kugushaka no kugira inyota yo kurushaho kugushaka no kugukurikira no kukuyoboka mwami aho bayobora hose mwami turinginze cyane rwose aharaho hari wabi ngumba y'amatwi umvisa ya magambo akaba yumvisa ari bisanzwe ari byo yarasanzwe azi mwami ntacyo yakora umwibutse yuko Zakayo amaze kubyumva ngo yamanutse n'ingoga wakaza vuba akumvira ijwi ryawe mwami akizera gakira urakoze rero ko wumvise gusaba kwacu dusabye twizeye mu izina rya Yesu amen.